Nitwa Nsengimana Theoneste. Nk'uko mubibona, turi mu murenge wa Kaniga mu karere ka Gicumbi, aharimo kubakwa inzu z'abazabamo, zirimo kubakwa na Reserve Force ku bufatanye na Reserve Force. Mu by'ukuri, hirya no hino nyuma y'ibiza byabaye mu gihugu, twaje aha ngaha tuje kureba aho akarere ka Gicumbi kamaze gutegurira abaturage babaga mu manegeka, aho bazatuzwa mu karere, muri uyu murenge wa Kaniga. Mu by'ukuri ni ibikorwa ubona bishimishije, aho umuturage abajya bumva amataje bakumva yuko amataje iba i Kigali, ariko uyu munsi aha ngaha ni mu Kaniga, mu murenge wa Kaniga. Mu by'ukuri wakwibaza ngo ese abaturage babyakiriye bate bamaze kubona murimo kuza gufatanya nabo kuza kubaka ahangaha kugira ngo mubimure, mubavane mu manegeka, mubajyane mu midugudu y'icyitegererezo? Mwebwe mukorana nabo, mwebwe mubana nabo, mubona babyakira gute? Na cyane ko Nsengimana Jean Baptiste rwose uri Nshimiyimana. Yes. Murakoze cyane, Nshimiyimana Jean Baptiste, tubazi nk'umusaza, umusaza rwose warwaniye iki gihugu, n'uyu munsi ukaba ukiri ku rugamba rwo kuvuga ngo umunyarwanda ntiyabaho nabi, kandi ugifite imbaraga zo gutekereza ndetse n'imbaraga zo gukora. Ubyumva ute? Urabona abaturage bo muri uyu murenge bari kubyakira bati? Bo barishimye, birumvikana, kuko ibikorwa aho bigeze ubwabyo bumva ko nabo bashobora gutura heza. Birabashimisha cyane ko n'ubu ngubu bamaze abazaba muri aya mazu bamaze kumenya amazu yabo. Buri wese azi inzu ye. Ubu buri wese umubajije mu bazaba hano yakubwira inzu ye iri hano. Barazigabanya ubu barazifite. Ni ukuvuga ngo Birabanejeje rero, njye mbona bibanejeje. Ni kandi ukuvuga kandi ni byiza. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu mwagiye mubabwira, bazi ko aho bazaza gutura barahazi, buri muntu icyumba cye cyangwa se umuryango we arawufite. Ubuyobozi bushinzwe gukurikirana imiturire ya uko bazatuzwa muri aya mazu bwabigizemo uruhare, natwe ubwacu ayo mazu buri wese umuturage azi inzu azabamo. Lisite yabo irahari, barayizi. Nuko yenda nta uri hano ku buryo bw'icyumweru cyangwa se atembera, munagenda hirya no hino, yenda ntimwabura guhura n'umwe cyangwa babiri bashobora kubabwira ati twebwe dufite inzu hariya, bakaba bazi na nimero yayo. Noneho rero ubu ngubu uyu munsi hari abirirwa bari hanze y'igihugu. Murabizi ko dufite za FDLR ziri kurwana muri Congo, dufite abanzi b'igihugu baturuka mu bahoze ari abayobozi hano mu gihugu bagahunga, twita ibigarasha n'interahamwe za FDLR. Abo bose bavuga yuko u Rwanda nta terambere rufite. Nk'umubyeyi, nk'umusaza ubona ibikorwa birimo gukorwa mu Rwanda, wababwira iki? U Rwanda ni igihugu cyiza, urebye cyateye imbere hirya no hino, amashuri, imidugudu. Nuko bari hanze nyine batazi ibyo ari byo, ariko mu by'ukuri uri mu Rwanda bazi ukuri kwabyo. U Rwanda ni igihugu cyiza cyateye imbere rwose, ni igihugu kitekanye, kirimo umutekano, kirimo amajyambere, birigaragaza, nta kubishidikanyaho. Abatabizi ntibabizi nyine, ariko ababizi bazi ukuri kwabyo. Yego. Umubyeyi ati abatabizi bazi ukuri Bazi kwabyo. ukuri Sengima kwabyo. Ngaho. Rero muzehe, ibi byose tuba tubona gutya, ese mu by'ukuri abo baza ahangaha baza wumva bafite izihe ntekerezo? Tuvuge abarimo kubakirwa ahangaha, ibi bintu mu mateka, wavukiye n'ahangaha? Oya, ntabwo. Yes, niyo waba utarahavukiye, ariko se aho wavukiye hose, amataje, amazu nk'aya ngaya, iyo baje wumva bafite iyihe ambition cyangwa se izihe ntekerezo kuri Ku gihugu cyabo. Ku gihugu Donc, cyabo ikintu cyangwa kiriho- se imiyoborere wumva bayifata gute? Well, ni ibintu bishimishije rega, birivugira, ibikorwa byo birivugira. Urumva umuntu yari ahantu hatameze neza, aje mu nzu ya etaje, arabona hari amatara, urabona amatara ku muhanda, urabona inzu zikoze neza. Zubakishije ruriba, ntabwo ari ibyondo, ntabwo ari zisakaje amabati, zirateguye neza ku buryo ku buryo buteguye neza. Urabona ko ari ibintu bishimishije. Nta muntu bitashimisha, birabashimisha. N'ubu niyo tunahuye bamwe na bamwe mu bagenewe aya mazu, aragusuhuza neza, avuga ati: "Ndaho rwose, bimeze bite? Ejo tuzaza kongera dusure." Hari n'abaza rimwe na rimwe mu gihe gisanzwe, cyangwa se avuga ati: "Reka njye gusura, ndekure icyumba cyanjye." Ni ibintu bishimishije. Nta si ibyo kwingingira, ahubwo barabyemera, barabikunze. Ariko se mu by'ukuri dufite urubyiruko ruri hanze, urubyiruko rwitwa Jambo ASBL, ba bandi bakomoka ku miryango y'abasize bakoze jenoside hano mu Rwanda. Urwo rubyiruko ubu ngubu rwishyize mu cyo bise ngo ni All Rwanda. Ntabwo tuzi iyo All Rwanda icyo bishatse kuvuga, kubera yuko ntabwo ibyo bavuga twebwe nk'urubyiruko ruri mu Rwanda. Ndetse mwabibonye, turi kumwe n'umusaza mukuru hano, aravuga ati: "Ngewe ibintu mbonye muri uru Rwanda ku myaka yanjye ni ubwa mbere ndimo kubibona." Kubera iki? Gutekereza igihugu gitekereza kubakira abanyagihugu bacyo. Kera mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi, abaturage bajyaga bakunda kuvuga ngo na ya mabati batubwiye nta n'ayo baduhaye. None uyu munsi za ruriba batubwiye, ya ma etaje batubwiye, umuturage arimo araza gusura inzu ye. Ni ukuvuga ngo umuturage ni umufatanyabikorwa mu bikorwa leta irimo imukorera. Icyo ni cyo kwishimira ibijyanye n'imiyoborere myiza. Mu by'ukuri urwo rubyiruko rwibumbiye muri Jambo, ba bandi ba Norma, ba bandi ba Ishimwe, ba bandi ba Nadine Kansinge, abo bose. Wikwibagirwa n'umuhungu wa Habyarimana wahoze Jean Luc. Habyarimana mwene Jean Luc. Habyarimana wari perezida w'iki Nawe gihugu. ari mu bantu baba bavuga ngo RPF nta kintu iri mu gukora ku baturage bayo. Mu by'ukuri muze, iyo urimo kubona ibi ngibi, aya mazu tubikesha nde? Tubikesha Nyakubahwa Paul Kagame, perezida w'igihugu cyacu, wagejeje igihugu ku majyambere ku buryo bugaragara, bufatika, kandi ibikorwa bye birivugira. Turagira ngo rero mu magambo make, nk'uko tumajije kubiganiraho, abo bantu, uwo muhungu wa Habyarimana ntiyabaye papa we yari perezida w'igihugu, wamuha ubuhe butumwa kugira ngo n'abandi bose bafatanyije urwo rubyiruko rwayobye, rurimo kuyoba kubera politike mbi bakuriyemo bakayisaziramo, bakaba bagiye kuyisaziramo, ni ubuhe butumwa mwabaha? Abo bose nabaha ubutumwa bwo kuva mu byo barimo, bakamenya amakuru, bakamenya igihugu cyabo aho kigeze, ko cyateye imbere ku buryo bufatika. Ibyo barimo si byo. Aho igihugu kiri ni cyiza, kimeze neza. Muri rusange ni igihugu cyateye imbere ku buryo kitashidikanywaho. Bahinduka rero ahubwo bakagira amakuru ahagije ku gihugu cyabo, kuko igihugu cyateye imbere rwose ku buryo budashidikanywaho. Ni ubwo butumwa nabaha. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Turabashimiye. Muzehe Nshimiyimana. Murakoze. Murakoze cyane.